Isi ya none iratangaje. Ubu usanga abantu bagendana amamiliyoni mu ntoki ariko ugatangazwa n'uko bayatwaye mu kantu gato cyane. Ako nta kandi ni telefone ngendanwa. Ubundi ukumva ngo umuntu aratumiza amakontineri y'ibicuruzwa hakurya y'inyanja akayishyura atavuye aho ari, bigakorwa mu mwanya muto nk'uwo guhumbya. Ibi byose rero bituruka ku ngufu z'umuyoboro mpuza si mu iterambere ry'ubucuruzi n'ubuhahirane. Hari uburyo bwinshi wakoresha ugura cyangwa se ucuruza ibicuruzwa wifashishije ikoranabuhanga. Ubwo Abanyarwanda benshi bamenyereye ni ubwo gukoresha MTN na Airtel Money, PayPal, Momo Pay, Union Pay ndetse n'izindi zitandukanye. Hari kandi no guhererekanya amafaranga bikozwe na banki z'ubucuruzi, ibi tumenyereye nka money transfer. Hari kandi n'uburyo bwo gucuruza cyangwa se guhaha ibicuruzwa biri ku wundi mugabane ukoresheje carte mpuzamahanga, izo bakunze kwita Visa Card cyangwa se Mastercard n'izindi zitandukanye. Ubu buryo akaba aribwo tugiye kubasobanurira muri iki kiganiro. Ni ikiganiro haha curuza udahagurutse, mutegurirwa na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda Minicom. Kugira ngo ucuruze cyangwa se uhaha ukoresheje carte mpuzamahanga, izo bakunze kwita Visa Card cyangwa se Mastercard n'izindi, hari ibintu by'ingenzi umucuruzi n'umuguzi bagombye kuba bazi kandi bakorana nabyo. Icya mbere ni ukugira banki mukorana nayo. Icya kabiri ni ugutunga carte mpuzamahanga, izi ngizi twavuze haruguru bakunze kwita Visa Card cyangwa se Mastercard n'izindi. Izi carte uzihabwa na banki yawe kuko ni iguhuza n'ikigo kizikora. Aya makarte mpuzamahanga aba ariho umwirondoro wawe wa banki yawe, ariwo Swift Code, ndetse n'umubare w'ibanga wawe. Ubusanzwe wowe muguzi uba ugomba kuba ufite amafaranga muri banki yawe ahwanye n'icyo ushaka kugura, ubundi ukajya kuri interinete ugashakisha ku mbuga z'ubucuruzi ikintu cyose ushaka. Iyo ukibonye utanga ubutumwa kucyifuza. Umuyoboro wa interinete wakoresheje ariwo browser uhana amakuru n'undi muyoboro cyangwa se server ushinzwe ububiko bw'urubuga wifuza kuguriraho, maze nawe ukoherereza ayo makuru indi mudasobwa umuntu yakwita ngenzurabikorwa. Dore ko icyo ushinzwe ari ugukurikiranira hafi ibigukorwa byose, nayo ikihutira kureba niba icyo watumije bagifite mu bubiko. Iyo mudasobwa ngenzurabikorwa isanze icyo watumije kiri mu bubiko, iguha ubutumwa ko icyo ushaka gihari n'amafaranga uri bwishyure, ndetse ikanakwereka amakarte mpuzamahanga wakoresha kugira ngo wishyure. Ubwo ugahitamo karte uri bukoreshe ugakurikiza amabwiriza baguha yayo, wamara kuzuza ibisabwa ukabyohereza kuri banki y'umugurisha. Icyo gihe ikarita yawe ikabitanze ubutumwa ko iguze igicuruzwa. Ubutumwa bukagera kuri banki umugurisha akoresha, ya banki ikohereza ubutumwa ku kigo cyakoze ikarita wakoresheje kugira ngo yizere niba iyo karita aribo bayikoze koko. Ikigo cyakoze iyo karita kikabaza banki yawe niba ibyo kibonye ku mukiriya wayo ari byo, niba afite amafaranga ahagije, niba iyo karita yo banki yatanze ndetse n'ibindi. Banki yawe igasubiza ubutumwa kuri cya kigo gikora amakarite ko byose ari ukuri, nacyo kigatanga uburenganzira kuri banki y'umugurisha, nayo ikemeza ko wowe muguzi nta kibazo na kimwe ufite. Ubwo amafaranga akava kuri konti yawe ajya kuri konti y'ugurisha, ugurisha akabona ubutumwa bumubwira ko yagurishije ibyo yari yarashyize ku isoko, nawe muguzi ukabona ubutumwa ko amafaranga yawe yavuye kuri konti yawe kubera ikintu waguze kwa runaka. Ubwo igura n'igurisha rikaba rirarangiye. Ibyo byose biba mu masegonda make cyane bitewe n'ingufu z'umuyoboro mpuza si mu iterambere ry'ubucuruzi n'ubuhahirane. Mubashije kumva uburyo igura n'igurisha wifashishije ikoranabuhanga ry'amakarte mpuzamahanga, aya dukunze kwita Visa Card, rikorwa. Ubu buryo ni bwiza cyane kuko bugabanya ingendo umuntu akora agiye kurangura hanze y'igihugu. Ushobora kubona ibicuruzwa byinshi ku isoko maze ukihitiramo. Ariko ntiwabura no kwibutsa abakoresha ubu buryo ko bakwiye kubika amakarita bakoresha ahantu hafite umutekano, ndetse no kwirinda gutanga umubare w'ibanga bakoresha kugira ngo birinde abajura biba bakoresheje ikoranabuhanga. Reka tube ducumbikiye ikiganiro cyacu, tubararikira kuzakurikirana ikiganiro cy'ubutaha, aho tuzabasobanurira uburyo benshi bakoresha bagura ibicuruzwa imbere mu gihugu bifashishije telefone ngendanwa binyuze muri MTN Money cyangwa se Airtel Money. Reka tubashimire mwese mwabashije gukurikirana iki kiganiro haha curuza udahagurutse. Ni ikiganiro mutegurirwa na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda Minicom.